w'abagabo ukimarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimukorera muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo iby'iwacu bibaye iwa ndabaga naho abagabo batari ibigwari abo nari ntegereje umukiro iyo bukeye mpemuke ndamuke abo nari ntegereje ibikorwa bagaragiye humiriza ngo uyobore dore bubitse imitwe nk'intama kandi abashoreye mushoreye imbagwa ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimwakura muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo uyu munsi navuguse umuti abakuru n'abato mwese munyweho ikubitiro muwusige ku maso mutegereze neza iyo mwerekeza ubundi nawo musige ku maboko igobotora ingoyi baba bohesheje muramenye munywe izuba ryaka kandi abahisi n'abagenzi mubayeho ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimukorera muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo bene wacu mufite ihahamuka ariko namwe mwabigize nk'uruhare yabanje kuza yihinduye intama abazikureba bahunga urugikubita ubara abaganga namwe muti yego kanura murebe atabata mu manga fata umuzigo mukubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimukorera muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo fata umuzigo mukubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama fata umuzigo mukubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama fata umuzigo mukubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama n'ibihehe bumva radiyo ubwiyunge uyu munsi turi ku itariki 26 z'ukwezi kwa cyenda mu 2022 muri kumwe na Hategekimana Felicitane na mugenzi wanjye dufatanye ibiganiro kuri radiyo ubwiyunge madamu Chantal Mutega Chantal Mutega wasuhuza abateze amatwi radiyo ubwiyunge noneho tugaha umutumirwa wacu ikazi ndabusuje wowe Felicitane dufatanye ikiganiro suje abari kuri tekinike badufasha gutuma ikiganiro kugira ngo abakunzi bacu bazacyumve cyane cyane ariko nshuhuje n'ambasaderi Jean Marie Vianney mu ikaze kuri radiyo ubwiyunge tugira ikiganiro cyiza banyarwanda banyarwandakazi dufite umutumirwa w'imena mumenyereye mukunda ariwe ambasaderi Jean Marie Ndagijimana ambasaderi Ndagijimana Jean Marie ikaze kuri radiyo ubwiyunge wafata umwanya ugasuhuza abakunzi ba radiyo ubwiyunge n'abanyarwanda muri rusange ikaze ambasaderi murakoze cyane bavandimwe mbanje kuramutsa madamu Chantal Mutega nawe Felicitane n'abandi bose mufatanyije kuyobora ibi biganiro ariko cyane cyane nanone abatwumva ni ukuvuga bakunda radiyo ubwiyunge ngira ngo mbizeze ko nkora ibishoboka byose kugira ngo mbasubize ibibazo bari bumbaze kandi nzi neza ko babishoboye kandi turizeranye murakoze cyane
ndagushimiye ambasaderi Ndagijimana Jean Marie, abanyarwanda bakunda kugukurikira cyane mu biganiro ukunda gutanga kandi ni byiza, ni umusanzu mwiza cyane cyane ku Rwanda rw'ejo. Iyo mvuga u Rwanda rw'ejo ni urubyiruko, kuko urubyiruko rugomba kumenya amateka. Uyu munsi twateguye ingingo eshatu. Ingingo ya mbere, umuntu wabaye muri Leta y'u Rwanda, muri guverinoma y'u Rwanda, haba ku gihe cya MLND ndetse no ku gihe cy'ubutegetsi bwahindukaga, ariko FPR yabwiraga abanyarwanda ko ngo ibohoye igihugu, njye atari ko mbibona. Noneho muri icyo gihe cyose gishize, hashize imyaka 26 FPR ifite ubutegetsi. Iyo twitegereje muri icyo gihe natwe twari turi batoya, tukabona ibintu bikorwa muri iki gihe, cyane cyane ubugizi bwa nabi, kwica nta n'isoni biteye, gushimuta n'ibindi byose bigenda bikorwa, tukaba twavuze tuti hari byinshi wagombye yenda kudusobanurira, utanga n'ishusho nyayo icyo abanyarwanda bagombye gukora. Hari n'indi ngingo ya kabiri yerekeranye n'ishimuta rya Bwana Paul Rusesabagina ndetse n'abandi benshi bagiye bashimutwa, ndetse tutatinya kuvuga ko nawe Leta y'u Rwanda iramutse iguciye urwaho yagushimuta n'abandi bose natwe twese turimo. Tukaza gusoreza ku kibazo cyerekeranye n'ikibazo cyo muri Congo cy'abantu barimo gusaba nka niyo Europeenne ko hagombye kujyaho urukiko rukurikirana ibyaha byabereye muri Congo. Mu byaha byabereye muri Congo byabaye ku Banyarwanda, biba ku Bakongomani n'abandi bantu bose, ariko Leta y'u Rwanda yumva itabikozwa. Ubwo rero twahera kuri iki cya mbere cyerekeranye Jean Marie Ndagijimana. Ushize tuganira wasobanuye neza uburyo wakoze muri Leta, uburyo watangiye ukiri mutoya, ariko hakomeje kubaho ibintu byinshi by'amananiza bituma abanyarwanda batagira ubwisanzure cyangwa ngo bakomeze gukorera igihugu cyabo. Uyu munsi ikintu gikomeye cyane ni ikintu cyerekeranye na Leta iriho ya FPR Inkotanyi, yabujije abanyarwanda amahwemo, irica, irafunga, irashimuta, ikiri cyose murabizi iragikora. Nkamwe mu ishusho ngari, icyo mwabwira abanyarwanda kugeza kuri uyu munsi bagombye gukora cyane cyane urubyiruko, kugira ngo barebe ko ibibazo byugarije igihugu n'abanyarwanda byakemuka? Jean Marie Ndagijimana, uri umunyepolitike ufite ubunararibonye muri politike, ikintu mwasaba abanyarwanda bagombye gukora muri ibi bihe bikomeye, muri ibi bihe bidasanzwe tutazi n'igihe bizarangirira, mwumva abanyarwanda bakora iki? Ambasaderi Jean Marie Ndagijimana. Murakoze cyane Felicien. Mu by'ukuri nta gisubizo kimwe umuntu yabona atanga ngo umuti ni uyu, nk'uko urwara umutwe bakaguha ikinini cy'umutwe, warwara mu nda bakaguha ikinini cyo mu nda. U Rwanda rero ni umurwayi urwaye ibinyita byose by'umubiri. Mu by'ukuri ntabwo nabona rero igisubizo kimwe rukumbi. Ni nacyo mperaho icyo nshaka kuvuga, ni uko haba ingoma ya FPR, haba ejo hashize muri za repubulika ebyiri zakurikiranye, haba na mbere yaho igihe cy'ubwami, igihugu cyitwa u Rwanda cyakunze kugira ibibazo kandi bitewe n'abanyarwanda mu by'ukuri. Noneho n'abanyamahanga bakaza bakaduhereza umuriro bati nimutwike mwo kagira Imana mwe icyo gihugu gishye tuzaza kukizimya, ariko no kuzimya ntibabikore, bakajya bazimya ariko banajugunyamo ka esansi kugira ngo gishye kurushaho. Nyamara impamvu ni twebwe abanyarwanda, twebwe abanyarwanda, kuko na kera abazungu bataraza twari dufite ibibazo. Rucunshu yabayeho abazungu batarahagera. Rucunshu rero yari ikibazo kijyanye no kurwanira ubutegetsi, kandi bakabikorana umujinya n'ubwicanyi budasanzwe. Ntabwo mvuze ko abanyarwanda ari abicanyi, munyumve neza, ariko ubutegetsi bwagiye busimburana bufite icyo kintu cyo ubutegetsi bugiyeho hakoreshejwe ingufu. Musubize amaso inyuma kugeza uyu munsi, nta butegetsi na bumwe bwagiyeho hatameretse amaraso na bumwe. Ndabivuga kuko nanone tujye tubwizanya ukuri, nitutabwizanya ukuri tukavuga ko iby'iki gihe byo byari byiza, ko ibyo ubu ari bibi ijana ku ijana, twaba turi kubeshyana. Ibyiza ni uko tuvuga tuti reka tugende tugana imbere, ariko tujye tunyuzamo turebe n'inyuma muri retroviseri, turebe ibyiza by'iki gihe, turebe n'ibibi byaho. Wenda nihashira igihe tumaze kubishyira ahagaragara byose ibibi n'ibyiza,
tuzashungure duhitemo bya bindi byiza ari byo dukomezanya hamwe tubyumvikaneho. Icyo nshaka kuvuga rero nuko ntabwo nagereranya ingoma ya FPR kuko yo n'agahebuzo. Ubwicanyi biri mu Rwanda ntabwo bwigeze buba, haba igihe cy'ubwami, haba igihe cya za Repubulika ariya Kayibanda ya Habyarimana, ntabwo higeze haba ubwicanyi nk'ubu ngubu. Ubwicanyi wenda bwabaye mbese bw'agahebuzo ni ubwabaye nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana mu kwezi kwa kane kugera mu kwa karindwi n'umunani na nyuma yaho. Ariko muri Repubulika ya Habyarimana njye mvuga ko nubwo hari abantu bishwe kandi bakicana ubugome, ariko ntabwo byigeze bigeraho byageze muri 1994. Ibya FPR rero uretse ko FPR nubwo bwicanyi bwo muri 1994 yabugizemo uruhare, ariko yarabukomeje ikabukora kandi yibasira igice kimwe cy'ubwoko runaka cy'abahutu nicyo ashaka kuvuga, ariko nabo mu yandi moko ikabica n'ubu kandi iracyabica. Ntabwo FPR wayibeshyera yavuga ngo yica ngo abo mu bwoko n'ubu gusa, yica abanyarwanda bose bayibangamiye irabica. Wenda aho inyuzamo ikarimanganya ni igihe igiye gutanga za privilege kugira ngo nanone bamwe bakeke ko ari bo ivugira ko ari birengera, ikavuga iti mbahaye kwibuka muzajya ku Rwanda, ariko ngiye mbahaye kwibuka bariya bo ndababujije, mbahaye kujya mu rukiko mukivugira bariya bo ndababujije. Ariko igihe rero kigeze ukagaragaza ko utari hamwe nabo barakwica, nabo niyo waba uri umucikacumu mumaze iminsi mubona abarwayi ndiko n'abacikacumu batutse FPR yibasiye muri iki gihe. Nuko rero ko akababaro FPR iteye abanyarwanda muri iki gihe ni akacu twese tugahuriyeho, ntabwo twabyishimira ko tubangamiwe twese, ariko nibura bizatuma twikubita abashyitsi uburyo tutari kubundi iriya ngoma ko itumereye nabi twese ibyo igerageza gukora kugira ngo dutane. Ni kuki tutafatanya noneho kugira ngo twubake igihugu gishya, FPR ive mu nzira, abanyarwanda bagira amahoro, bagira umutekano, abanyarwanda bajye mu majyambere, biyunge muri demokarasi. Ntabwo rero navuga ko byose ari bibi, hari amasomo tugomba kuvanamo tumaze kujonjora kwa kundi navuze ibibi ibyiza, tukavuga tuti noneho reka dufate ibyiza tubyubakire hamwe. Urakoze. Ambasaderi Ndagijimana, mbere y'uko mugenzi wanjye akubaza ikibazo, iyo twitegereje muri iyi myaka yose ishize ibyabaye byose mu Rwanda, imiryango mpuzamahanga yarareberaga kuva muri 1994 kugeza kuri uyu munsi, tujya tubona imiryango y'abanyarwanda duhereye kuri sosiyete sivile. Uri muri sosiyete sivile, sosiyete sivile iri mu Rwanda ikoma ibiba byose bararebera bagaceceka. Hari amashyaka menshi y'abanyarwanda ari hanze usanga twese tuvuga ngo turamagana ibintu leta y'u Rwanda ivuga, ngo turamagana ibindi ikora, ngo turereka abanyamahanga, nyamara bikanga bigakorwa, ntibigire inkurikizi na ntoya tubona, kuko uwapfuye burya ntagaruka, uwapfuye ababajwaje umuryango we. Ariko se muri iyi myaka 26 yose ishize ko tureba tugasanga leta y'u Rwanda ikomeje kugira ubukana bwo kwica abanyarwanda, kubasenyera, kubahohotera, amaherezo nayahe? Tuzataka abanyamahanga nkuko bajya bavuga ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira, noneho abanyamahanga bazagira ikintu bazakora kugira ngo turenganurwe? Ambasaderi Ndagijimana, ikindi giteye inkeke, mwitegereze abantu bari mu Rwanda bose bakandagiwe ku gikanu, ariko kubona bafata ingendo n'ingendo nk'ibi byabaye kuri Paul Rusesabagina, ubwo ugenda numara gusubiza icyo kibazo urabigarukaho, bakajya gushimuta abantu babakuye mu bihugu by'amahanga bagakoresha amafaranga atagira ukuntu angana, iyo mwitegereje mubona igisubizo kigomba kuba ikihe? Abanyarwanda bagomba gukora iki? Kuko gutegereza ngo abanyamahanga bazadutabara ntabwo mpamya neza ko bazadutabara ari ingenzi bataramaze gushyira, murabibona mute Ambasaderi Jean Marie Ndagijimana? Nibyo navugaga ko mu by'ukuri ikibazo ndetse n'igisubizo cyacyo ntabwo tugomba kugitegera ku banyamahanga. Abanyamahanga bashobora kudufasha bibaye ngombwa, ariko ni twebwe igisubizo ni twe kirimo, twe tugomba kubona igisubizo. Igisubizo rero ni byo navugaga, ntabwo ari kimwe. Nkeka ko tutagomba kumera nk'abiheba ngo twakoze byinshi,
ngo ntacyo twagezeho ntabwo ariko bimeze twageze ku bintu byinshi twageze ku bintu byinshi ngewe maze imyaka 2026 ndi hanze n'ingiye wa mbere wasohotse ibyabaye hanze mu banyarwanda bo hanze narabikurikiye ibiba mu gihugu ndabikurikirana sinshobora kuveba umuntu uri mu Rwanda utinya kuvuga kuko nta ntege nta ngufu ashobora kubona zarwanya iriya ngoma kandi natwe turi hanze turabizi niba twe turi hanze dutinya kuba dushimuta noneho tekereza abari mu gihugu akaga barimo ni ukuvuga ko njyewe rero abari mu gihugu rwose simbaveba simbaseka ahubwo ndavuga nti nimukomeze ibyo murimo kandi biragaragara ko abantu bari mu gihugu batangiye guhindura imyifatire urabona ari abana b'abanyamakuru basigaye batinyuka bagasohoka bakagenda bakavuga akaga k'abaturage bakavuga akababaro k'abaturage bakabafunga umwe bakamutwara undi agasigara inyuma bivuga ni kuriya revolution zikorwa revolution ntabwo ari ikintu kiba mu mwaka umwe no mu Bufaransa burya byamaze imyaka myinshi bagerageza ariko byarananiranye noneho haza kuba situation ituma bishoboka gukora revolution nibyo tugomba kwamagana none se twaceceka kandi rero bitangiye kugaragara bitangiye kugaragara hari byinshi kera twavugaga bakadusika akaba ngo turi abajenosideri ngo turi ba negasiyoniste n'ubu baracyabikora n'ubu baracyabikora igihe kigera wenda nzababwira ko nanjye ubu ngubu mfite urubanza rushya si ubwa mbere bashaka kumbishyira bo n'ukundi gahunda umunegasiyoniste ndi umujenosideri n'ibiki ariko ubu noneho birakomeye kuko wavuga guti barashimuta ushimuta se kuruta uko kwita umujenosideri ni iki kandi bazi ko atari byo ariko bakabivuga bakabikwiza rubanda bakabishyira mu binyamakuru ubwo rero njyewe naravuze nti ntabwo tugomba gutinya bariya bantu intwaro yacu ya kabiri ubwo nari maze kuvuga bo mu Rwanda nemera ko batangiye guhindura uburyo bwo kwifata imyifatire gutinyuka utigize ikihebe kuko uri mu Rwanda ugashaka kwigira ikihebe nyine barakwica ntabwo nta n'ubwo bagufunga barakwica ariko tugomba gushirika ubwoba tugomba gushirika ubwoba ari abari hanze ari abari mu gihugu umva ko niba rusesa bagina baramushimuse bakamutwara si uko afite ibintu bibi yakoze wowe utakoze ni uko gusa ababangamiye ni uko abangamiye Perezida Kagame n'agatsiko ke ni uko abangamiye ubutegetsi buri mu Rwanda nawe urababangamiye radiyo yanyu ubiyunge irababangamiye ni ukuvuga ko namwe babonye uburyo babikora kandi muzi ko hari umwe mu bo mwakoranaga bashimuse bamuvana muri Komoro Kalisa Sankara ni ukuvuga ko biriya byo ntibikabiterwa bazadutwara bamwe bazapfa abandi bazakira ariko rero ntitukihebe ngo abanyamahanga baraturekuye nitwe tugomba kubereka ko twe tutarekuye ko tugiharanira uburenganzira bwacu bw'abanyarwanda ko duharanira demokarasi kandi ko tubikomeyeho kandi iminsi isigaye niyo mike muvandimwe Felicien iminsi isigaye niyo mike biragaragara ko batangiye kujya bakubita ibipfunsi hirya no hino batazi aho bakubita ibinyoma byabo bimaze kumenyekana leta y'u Rwanda icyo ishyira imbere ni intambara mwumvise amagambo ya Perezida Paul Kagame yivugira ngo n'abashaka gutabara babuza ngo bazabanza ngo bakureho Kagame ngo ryari ryageze muri yendera icyo kintu muragibuka none hashize imyaka 2026 n'ubundi ibyo turi kuvuga akomeza kubikora iyo mwitegereje koko nk'uko abanyarwanda bahagurutse mu gihugu nk'umuntu umaze imyaka 2026 abantu batabaza ntatabarwe umuntu umaze imyaka 2026 avuga ati yenda nagira agahenge uyu muntu yenda akagenda akajya hanze akagumayo nibura umuntu agahumeka kabiri ntibishoboke uyu munsi murariba mugasanga abenshi baravuga bati ntabwo twemera ko igisirikare kigomba gukora mu gihugu cy'u Rwanda nyamara leta iriho yafashe ubutegetsi ikoresheje imbaraga ikoresha ihicwa abantu batagira ukuntu bangana nayo ubwayo yagizemo uruhare iyo mwitegereje murareba mugasanga koko ubu hakorwa iki abanyarwanda bakoresha iyihe metode kugeza kuri iyi saha cyangwa ingamba ikintu mwababwira bashobora gukoresha kugira ngo bivune ubu butegetsi bwabakandamije byagenda bite Jean Marie Vianney Ndagijimana rwose aho ngaho turi kumwe njye nemera ko koko igishoboka cyose kigomba gukorwa ariko icyo nashakaga kuvuga ni principe yo kugerageza kubonera ibisubizo hamwe noneho abantu bakaganira ko
basanga uburyo ubu nubu ari bwo bwiza yego abafite ubushobozi bwo kubikora ntawigeze ababuza. Ntitwize tuvuga ngo inzira iyi ni turayiciye, ntibishoboka icyo gihe twaba turi kwirasa mu kirenge, kuko ingoma ya FPR ikoresha ingufu, ikoresha kurasa abanyarwanda, ikoresha kubashimuta. Ni ukuvuga rero ko umunsi abanyarwanda bavuze bati ibi bintu ntabwo dushobora kubyihanganira, kandi burya n'amategeko mpuzamahanga arabyemera, yemera ko abaturage bashobora kugeraho barengana ku buryo basanga nta yindi nzira bakoresha. Icyo gihe bameze nk'abitabara legitime defense, icyo gihe baritabara kandi bagakoresha uburyo bwose bashoboye. Urumva icyo ashaka kuvuga? Ngende umusivire nanone societe civile nyine ntabwo yavuga ibitari bya societe civile, ariko ntabwo societe civile yigeze ivuga ngo umwebwe mushaka kubohoza u Rwanda mukoresheje intwaro se cyangwa politike ngo nimubihagarike. Oya, ntabwo ibyo twabivuga. Ntabwo nanone twashyigikira abantu bagerageza kubikora bakora nk'ibyo FPR yakoze. FPR yaratangiye ibyumba yica abahutu baho, iricirica igeze muri 1994 batuma na jenoside itangira, icisha abatutsi. Abanyamahanga bati dutabare FPR, muramenye nimuza turabarasa, nimubareke bahunyoke kugira ngo tubone uko dufata ubutegetsi. Urumva ko ibyo ngibyo twebwe ntabwo twabishyigikira. Abantu bakababeshye ari abafite abo muri societe civile, ari abanyapolitike. Urabona nka biriya hari abavuga ngo ese kuki societe civile ikorana n'amashyaka ya politike? Tugomba gukorana twese, turi impunzi kimwe, twese baraduhiga kimwe, twese tuvuka mu Rwanda turi bamwe, twese turaharanira demokarasi, turaharanira kwiyumva mu Banyarwanda, turaharanira ubumwe, turaharanira demokarasi. Simbona rero aho amashyaka muri iki gihe turi hanze yabataniye na societe civile mu by'ukuri. Ariko nanone societe civile igomba gukora akazi kayo, ikanyuzamo ikarya kara abavandimwe babo mu mashyaka, bakababwira bati muramenye iyo politike mushaka gukorera hanze turabona isa n'iya FPR cyangwa ari mbi mu buryo bwa dictature cyangwa n'ibindi bindi tubona mu twagiye tubona mu mateka y'ibindi bihugu. Niko kazi ka societe civile. Ariko ntabwo societe civile yavuga ngo twanze gukorana n'amashyaka no mu gihugu, erega mu bihugu byageze kuri demokarasi nk'ibi turimo, societe civile zaho zikorana na leta, zikorana n'amashyaka, zikagerageza ahubwo gukora icyo umuntu yakwita kubashyiraho igitutu kugira ngo bemere nyine principe zatuma abenegihugu bagira amahoro, bagira umutekano, bajya mu bwiyunge, bagira muri development ijyanye n'inyungu zabo. Ni ukuvuga ko rero igihe bibera mu gihugu, mu bihugu birimo demokarasi, simbona igituma no hanze twe tukeneye impunzi, turenge ikibazo cy'amoko, ariko nanone dutegura ukuntu amoko azabana tugeze mu gihugu cyacu, tusabe ubutegetsi buzaba buriho ku izo principe, kwa ayo mahame agomba kubahirizwa, tukihe ingufu zituma dufasha abaturage kubahwa no guhabwa agaciro bakwiriye. Murakoze cyane. Ye, murakoze cyane l'ambassadeur Jean-Marie Vianney ndagije Imana kuri ibyo bisobanuro muduhaye. Mbere yo kugira utuntu tubiri mbaza kuri ibyo mumaze kuvuga, nagira ngo mbanze mbabaze n'ikibazo cy'amatsiko, kubera ko reka bimugenda murabyumva, kubera ko numva uri uwa mbere wabonye amabi, ubugome n'ubuswa bw'abariya bo muri FPR ukabavamo hakiri kare. Ibyo wabibonye ute? Ni nayo mpamvu babonye ubashyize kugenda kubasezeraho ukabereka ko udashaka gufatanya n'abariya bantu ryabakoze mu jisho. Iyo mpamvu bagenda bagusebya hirya no hino, ntabwo bashobora n'umujinya kuko babonye umuntu wipermeta kubavumbura bagitangira. Nicyo nagira ngo mbaze, ni wabibonye ute? Wenda mu gafuraze kamwe ukatubwira ukuntu ikintu cyatumye ubayibona kandi cyakubwira uti njye ntabwo torera bariya bantu, reka mbasezereho n'agatsiko k'abagome n'abaswa dayeri. Murakoze madamu Chantal. Ni ikibazo cyiza, nanone kugisubiza mu ijambo rimwe biragoye, ariko ndagerageza. Mu by'ukuri njya mu Rwanda mu kwezi kwa karindwi kurangira, hari hashize iminsi 10 abandi barahiye, ariko nabwo nari nabitindije
mbizi kuko bashatse ko manuka mbere ya 19 dukwa karindwi ndanga premier ministre w'icyo gihe bwana Fosse twagira mu ngu arambwira ngo ninze rwose ngomba kuranda bwandi ndacyatekereza kandi ngomba no gusezerera ku bihugu nakoreyemo ariko kwari kugira ngo meze ntekereze ndataha ngeze mu Rwanda ndafungura amaso ntega amatwi ikindi navuga wenda aho ntari mpuriye n'abandi ntabwo nari ndi muri logique y'abandi bose kuko bamwe bari abantu bari bamaze amezi atatu mu myobo bihisha batakurikiraga ibyabaga abandi bari bamaze imyaka mu ishyamba no mu myobo barasana n'igisirikare cy'u Rwanda bazi ibyo bakoze bibi ariko noneho hakaba rubanda ubwo rero nageze I Kigali mfite umutima waboze kimwe n'abandi banyarwanda bose ngeze I Kigali nkura n'abantu bamwe na bamwe bo mu muryango wanjye bari bacitse ku icumu nkura n'abantu b'inshuti bake kuko naragenda nkabaza ati kanaka rihe gatera rihe yarapfuye kalisita rihe yarishwe kanaka yarishwe ni ukuri muri Kigali nkigerayo nari mfite avantage ku bandi kuko nari narabaye secretaire generali wa MINIFOP ministeri y'abakozi ba leta n'imirimo nari nzi abantu benshi cyane noneho mpageze ntangira gukora rusansoma yanjye nsanga abantu barashize noneho buhoro buhoro nza guhura n'abandi rero bahunga FPR bavuye muri zone FPR yari yarafashe ariko bakanyura ku ruhande bakaza bakagira I Kigali bakambwira bati byacitse bamaze abantu ibyumba abandi bati tuvuye I Butare bahogeje hariya kwa basohokwe abantu bashize muri Rwasave babamaze I Butare baratwika gitarama abantu bashize ndavuga se aba bantu ko nge naje wari wasabye kuza muri guverinoma yambwiye ko ari ukujya kubaka igihugu gishya abanyarwanda bazagiramo amahoro ko mbona ahubwo bica bakicana ubugome niho nahise mfata ibyemezo bikomeye cyane abanyamakuru bakaza bavuye mu mahanga premier ministre akambwira ngo ni mborane nabo nkamwangira nkamwira nti ntabwo nshobora kuvugana nabo nivugana nabo ibintu ni bibiri ndabeshya mvuge ko ibintu bimeze neza mu Rwanda cyangwa se ndavuga ukuri aba bantu banyice reka nkomeze ndebe ibiba icya kabiri FPR ntumaho umuntu w'inshuti iti rwose ibintu wakoze muri amezi atatu watabarije abatutsi wabaye intwari n'ibiki n'ibiki none turagira ngo urahire muri FPR uwo muntu yari umuntu w'inshuti yanjye wari uvuye muri Amerika ambwira ko yarahiye kwaje gusura izo nshuti ze za FPR ko nanjye nari nkwiye kurahira kandi ko babyifuza ndabwira ngo ya muri MDR sinarahiyemo uretse ko ndi umufana ndi umusempatiza ariko ntabwo nzarahira muri FPR babingarukaho nka kangahe babonye ko nyine nanze kurahira nanga kurahira no muri leta nama ya leta yo kurahira yagira nkabona bashaka ukundi mbigenza n'ibindi rero n'ibyo nabwirwaga n'abanyiri ubwite Colonel Kanyarengwe nari narigeze kumubera umujyana akambwira ati abahutu babamaze izindi akambwira ati bashize uriya ministre Gasana icyo gihe yari ategereje kujya kuba Washington ambasaderi akajya iwabo mu giturage akaza akampa twa raporo ku dupapuro duto ku mayeri akakansigira ati ejo bishe abantu aha Gasana Anastase niwe wa mbere wampaye raporo zanditseho amazina y'abicwaga icyo gihe akakagirisa yarangiza akisubirira iwe hariya ku Kimihurura niho yari atuye n'abandi benshi abaturage bakampa za raporo sinzi igituma bansangaga cyane nuko wenda ntari narigeze njya muri politike politisiyene yo mu Rwanda biza rero gukomera aho mboneye ya raporo y'ubwicanyi umugabo witwaga Robert Garrison wakoreraga HCR yari yavuze ko ari jenoside iri kuba mu Rwanda ikorwa na FPR noneho ngo ni ukuntu bagenzi banjye bo muri guverinoma bamwe na bamwe babifashe nsanga koko nta hantu dushobora kuzahurira byiza ni uko byamenyekana hari umukecuru wakoraga muri Human Rights uri Harrison de Forge bamwe birirwa batuka nyamara yadukoreye ikintu gikomeye nagiye New York abari bumfasha kubishyira muri The New York Times na Washington Post niho byasohotse ubwa mbere ku itariki ya 25/9/1994
tubikora mu ibanga rikomeye cyane aho ntahiye basabye ngo ntahe kubera ko nyine bari babonye article zisohotse bumva ko wenda ari njye wabisohoye niho namaze iminsi itatu ngeze aho perezida Bizimungu yambwiriye ati ndashaka kujya Washington umperekeze ndavuga nti ibyo nabyo ndaguherekeza rwose ngendera ko kubera ko bari batangiye kungaragariza ko nintareba neza bashobora no kunyica hari abantu nzigaye mbona bavuga ngo bakoze ibitangaza bavuze ko mu Rwanda hari kuba jenoside y'abahutu nge navuga ko hari kuba jenoside ikorwa na FPR nyuma ankete nizo zagaragaje ko abari barimo bicwa bari abahutu kandi koko byari byo ubwo rero nishyize imbere cyane no muri guverinoma hari abandi batari babyishimiye nababwiye kanyarengwe yari afite akababaro gakomeye cyane kuba yarafatanyije n'abariya bantu ariko bakamwica umuryango bakica n'abandi bene wabo benshi kandi bitari ngombwa perezida Bizimungu yari afite akababaro gakomeye ariko ntabwo yatinyuka kubivuga seti sendashonga yari afite akababaro cyane bariya batwagiramungu yari afite akababaro duble kuko yatashye mu gihugu atagifitemo abavandimwe bose barapfuye barishwe n'interahamwe barabamaze ageze mu Rwanda buhoro buhoro nawe aza kubona ko FPR iri kwica n'abahutu byaramubabaje cyane nabo nubwo mbere wenda kubera akababara yari afite ku muryango we ntiyabibonaga cyane ariko nyuma aho tugiye tumusobanurira tukamubwira n'ubuhamya twabonye nawe yarakangutse atangira kubirwanya cyane cyane aho maze kuvira mu Rwanda kuvuga ko FPR ari bari gukoresha uburyo bwa ibeze nk'aho ari gihake no gushyira abantu ku kandoyi kwica abantu nk'uko byagendaga kera no kuvangura icyo kintu rwose nkeka ko ari imwe muri za fondasiyo twagiye twubaka kuko burya ntabwo byoroshye kuko ni ukwica ikiremwamuntu ariko ukuntu byakozwe ku banyamahanga ntabwo ari kimwe hari ibyo babonye bakabibona kuri televiziyo bakabona abantu bafite umupanga batema abandi kandi ku bwinshi hakaba n'ibyakorwaga nijoro abantu bitwikirije ijoro bakagenda bakarimbura rubanda bagatwika imirambo bwacya ntihagire umenya ibyaraye bibaye iyo ni FPR naho abandi bari bafite imipanga batema batwika babamba ibyo ngibyo nibyo mu by'ukuri byagumye mu mitwe y'abantu ni ukuvuga rero ko akazi ko kumvisha abanyamahanga ko na FPR ivuga ko yahagaritse jenoside kandi bishya ko nayo ari abicanyi nk'abishe bariya abatutsi n'intambara izamara wenda n'indi myaka 50 ariko hagati aho ubugome bari gukora bicanyi bari gukora buzaba bwarabanduje si no kubanduza kuko baranduye bihagije ariko nta kazi kacu twebwe tugomba kuvugisha ukuri niyo nshingano dufite ya mbere tugomba kuvugisha ukuri ibyatubaho byose bikaba ariko twavugishije ukuri kugira ngo abicanyi bose no ku mpande zose ntihagire uzajya agenda areza agatuza ngo naricanye ngo ariko nimundebe ambasaderi Ndagijimana turagushimira ni amateka maremare ni nayo mpamvu twifuje nko kuri radiyo ubwiyunge ko twazajya tugutumira kenshi kuko ufite amateka maremare ufite byinshi wabonye wahagazeho kugira ngo abanyarwanda bazarusheho gusobanukirwa n'ibyo byose cyangwa n'ukuntu ibintu byagenze nk'uko twabivuze ntabwo dufite igihe kirekire cyo kugira ngo dusobanure ibintu byinshi kandi turabona yenda igihe mwatugeneye kiri kugenda cyegereza mu magambo makeya twakubaza iyo ngingo nayo tuzayigarukaho nk'uko twari twabivuze mu kanya hari ishimutwa rya Bwana Paul Rusesabagina mwakurikiye muri biriya bintu ikinamico bashyizeho hariya mu Rwanda nko muri New York Times ibyo yavuze mwarabyumvise umuntu yavuga ngo afashwe neza kandi avuga ko yamaze iminsi apfutse ibintu mu maso ndetse aziritse amaboko n'amaguru icyo biba bishatse kuvuga muracyumva ubundi kuki ari we bahisemo kuzanira kiriya kinyamakuru kugira ngo kijye kumubaza hari izindi mfungwa ziri mu Rwanda kuki batajya n'ibinyamakuru ngo bajye kubabaza cyangwa ngo bamuhe uburenganzira bwo kuvugana n'abandi bantu bo mu muryango we ibyo yenda ntabwo turi bubitindeho ibintu ni byinshi noneho tukareba tukavuga tuti ibintu leta y'u Rwanda ikora cyane cyane iki kintu yenda umuntu ashobora kugiranya nka terorisme mwebwe haba muri sosiyete sivile haba ku ruhando mpuzamahanga haba n'abanyarwanda muri rusange b'inararibonye mwabaye muri politiki ibi bintu mubibona mute
urebo mugasanga bizagarukira ye byagenda bite ambassadeur Jean Marie Ndagijimana. Reka ngira icyo nongeraho abisubirize rimwe monsieur ambassadeur, nagira ngo ubaze ku rwego rw'amategeko international y'igihugu, nubwo gifite uburyo byose gifite souveraineté, kisha amategeko international kigakora ibintu by'ibiterorisme birekera aho ngaho bigenda, cyangwa iyo souveraineté bashobora kuyafronta abandi bakabwira ati ibindi bikorwa kuko biriya gushimuta rusaba nyina ni igikorwa teroriste, ubwo mwabisubiza hamwe niba nta tegeko international ricyo ritubwiraho nk'uko nyine muri n'inzobere mu mategeko. Murakoze cyane. Ibyerekeye ishimutwa rya Paul Rusesabagina ritwigisha byinshi. Icya mbere mu byo Felicien ahereho avuga ati ni kuki abandi bafunze batahururijwe ngo baze kureba uko bafashwe, nibyo koko? Ariko burya Rusesabagina njye muzi kuva kera, kuva muri 81 kubera nyine iriya filimi n'ubundi bamwitiriye Perezida Bush, George Bush amwambikiye umudari w'ishimwe. Mara kagame burya nuko atabivuga cyane, yaramurwaye akanavuga ati kiriya kidari bamuhaye ninjye wagomba kukibona kuko narababeshye ngo ninjye wahagaritse jenoside, ninjye bari bakwiye kugiha. Bagiye kubona babona bagihaye umuntu witwa Paul. Murabona rero ya tekinika bashatse gukoresha i Kigali, bakimara kumuzana uwo muntu wo muri Libya yaravuze ngo Paul ngo bamuhawe n'ibihugu by'amahanga hakurikijwe amasezerano bafitanye. Bageze aho igitutu kiratangira rero bati ibyo bihugu ni ibihe? Igihugu yari yagiyemo kitwa Emirates Arab Emirates kirimo umujyi wa Dubai kiti ntabwo twigeze dukurikirana Paul uko yagiye ntitubizi. Kagame nibwo yahise avuga ati nyamara ntabwo ari ibihugu ahubwo yarizanye. Bukeye bahimba ibindi kugeza aho batangiye kumwerekanira nyine n'ibyo Felicien avugaga nawe madamu, batangira kumwereka abanyamakuru ninde wundi wafungiye mu Rwanda. The New York Times ikamuha interview nta n'umwe. Biriya rero icyo bashaka kugira ni ukugira ngo bavane isura yuko ari abantu babi, abagome bashimuta abaturage bo mu gihugu cyabo, ahubwo bagaragaze ko ari abantu open bafunguye bashaka mbese ubutabera bukora neza. Ariko ntabwo ariko byagenze kuko New York Times yahise ivuga ukuri, iravuga iti Paul ibyo yabivugaga bamuhagarariye bameze nk'abari kubimutegeka kubivuga. Mwibuke aho yavugiye ubwa mbere ngo baragufata bakagenda bakagukanda bakagutwika ibirenge bakagira bate bakakwandikira amagambo uzavuga. Rusesabagina nibyo byamubayeho. Niba atari byo kandi nibemere bavuka bemeye kuzamuburanira bagende babonane nawe abasubirire muri biriya cya mbere, ababwire ko atabashaka, ababwire ko uriya mu avoka yahawe na leta ari uwo yitoranyirije. Ndagira ngo mbabwire ikintu abanyarwanda benshi batazi, mwari muzi ko ibiganiro uriya avoka agirana n'ibinyamakuru byaba ibyo mu Rwanda byaba ibyo mu mahanga mu byandiki mwe bw'abanyamakuru, mwari muzi ko ari ribu imusabira randevu. Ribu ni ihamagara ibinyamakuru, ari amaradiyo mpuzamahanga akora mu Kinyarwanda, akora mu Cyongereza no mu Gifaransa. Ni ribu ibahamagara iti kugira ngo mumenye ukuri mwari mukwiye kuvugana na avoka kanaka kuko niwe Paul yitoranyirije. Avoka nawe agategereza, bamuhamagara akavuga ibyo bamusabye kuvuga. Ibyo bintu mwari mwabibona ko ubucamanza ari bwo gushakira avoka abanyamakuru bo kugira ngo bamuhe ibiganiro, ko aribo bamukorera communication. Abenshi ntibabizi ariko mumenye ko ari uko bimeze, nibyo biri kuba muri iyi minsi. Rusesabagina rero icyo nabwira abanyarwanda ni uko niyo mwaba mufite icyo mupfa, niyo twaba dufite icyo dupfa, tumushyigikire muri iki. Ariko tutibagiwe nanone abamaze imyaka baborera muri prison hari bariya banitegeka honesty bafunze muri 2003 yari umuntu wari warebwaga neza mu Rwanda bageze aho bati ni umujenosideri baramufunga. Mushayeki n'abandi bakirimo benshi bamwe tutazi
ari abasore n'inkumi bo muri FDI bagiye bazimira none murabibona muri iminsi ishize hari n'umwana wafashaga Madame Ingabire Victoire w'umucikacumu nawe batumye aba biba ngombwa ko atoroka u Rwanda uko bari batangiye gushaka kumwica rwose yarabivuze ageze aho arahunga kandi ari umwana wagombye gufatwa umwana wari muri farije umwana witaweho ariko uwo yarahunze kimwe n'abandi bose umbabarire kugucamo mu magambo avunaguye urabivuze ku buryo burambuye kandi bwumvikana none se iyo mwitegereje mubona leta y'u Rwanda gushimuta bagashimuta umuntu nka Paul Rusesabagina bakica nk'abantu bishe bagafunga abafungiye mu magereza bakasenyera abaturage ngo ni mu rwego rw'iterabwoba babona aricyo kintu abantu bagomba guceceka noneho akaba aricyo kintu kizatuma FPR iguma ku butegetsi ubuziraherezo ingoma ya FPR yo ni kwibona bo bashaka ko duceceka tukagira ubwoba tukaruca tukarumira ariko ntabwo ariko bizagenda ndagira ngo bose nizeze abanyarwanda ko ubu turi guhaguruka turi benshi kandi duhagurukiye hamwe rimwe icyarimwe urabona ko amahanga nayo nubwo atariyo adufitiye ifunguzo z'imiryango y'amahoro mu gihugu cyacu ariko n'ibihugu by'amahanga bitangiye n'abari bamushyigikiye batangiye kumenya ibinyoma bye ntabwo ari igihe cyo kwiheba ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo FPR yamaze abantu isanzwe ibikora ahubwo tugomba kuyihata ibirego ntidutinde mu nzira ikintu cyose kibaye tukakigaragaza biriya bya Rusesabagina keretse niba ari yanayifite bajya bavuga dufite bamwe na bamwe ariko nkeka ko biriya bintu ntibizahita wavuze ibyo muri Union Européenne ariko hari n'ibindi leta zunze ubumwe za Amerika secretary d'etat wayo yaravuze ati Paul Rusesabagina ntagira icyaba yewe n'abantu bashyigikiye Kagame nabo barabivuze ubona na uriya wari perezida Bill Clinton nawe ngo ashingane Rusesabagina hari abantu b'abaherwe basanzwe bakorana na Paul Kagame ubu bacecetse ku isi nta n'umwe wigeze avuga ngo barabeshya uretse aba bazungu nyine bakorera Kagame babihemberwa abangaba cyane cyane abo mu Bubiligi mu Bufaransa bariya n'abagaragu ba Kagame kandi n'abantu bamufasha cyane kuduhigahiga nibo bonyine bavuze ngo yagomba gufatwa kuko ari umugizi wa nabi ariko ndagaruka kuri cya kibazo Madame Chantal Mutega yabajije biriya ni kaya terorisme basique ni ukuvuga ko ni iterabwoba nk'uko rivugwa n'amasezerano mpuzamahanga Rusesabagina yagiye muri Dubai baramushimuta ntabwo Rusesabagina yagiye mu ndege imujyanye mu Burundi kuko ahagataho turagenda tumenya amakuru nyayo bashobora kuba baramuteye urushinge i Dubai cyangwa bakamuha ibiyobyabwenge akagenda ataza aho ajya akinjira mu ndege ataza aho agiye ariko rero nabyo dutegereje ibimenyetso bazatwereke amafoto ya Rusesabagina atambuka mu kibuga ajya mu ndege ataboshye cyangwa atari mu isanduku bamushyizemo tumaze gupfusha abantu bangahe ngo abanyarwanda niko bimeze ni urugendo rurerure nta waruzi ko ari umunyarwanda uzarokoka igihe FPR yababombardaga mu mashyamba ya Congo nta waruzi ko ari uzarokoka ngo acike ku icumu nyamara nubwo bishe ibihumbi magana FPR yishe ibihumbi magana hari abarokotse babasha no kubona ukuntu birwanaho basigara barinda ubuzima bw'impunzi zari hamwe nabo abo ngabo hari abavuga ngo ni abaterorisi ariko ngewe siko mbifata avuga ko abantu bagumye muri Congo bagakora ibishobotse byose kugira ngo babone ko babona utubunda duke two kubungabunga umutekano w'abanyarwanda b'impunzi abo bantu ni intwari ntabwo ari abateroriste ni intwari niko bimeze byashoboka tukabafasha murakoze rwose tukabafasha bariya baturage batsindwa muri Congo nabo ya leta ya Kagame n'agatsiko ke kirayandika ubusa kandi n'iby'indege koko y'indege ivuye kuri point A ijya kuri point B
twembe ibizi yiteguye ku iyo ndege ihari ubwo Burundi nabwo buzatubwira niba iyo ndege yari bayiteze ndumva ibyo nta kibazo iki kireka niba mwica naho ubundi yabashyize hanze deje twabonye ko uriya muryango w'umwe w'ibihugu by'i Burayi iniyo European nyine ejo bundi yemeje ko irasaba ko bigize bigiye z'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano ku isi UN Security Council yuko hashyirwaho urukiko mpuzamahanga ruhana rukayishyira muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo igashyiraho urukiko mpanabyaha nyine kugira ngo nyine ibyaha byakorewe hariya muri Congo bakibanda cyane cyane bakavuga mu mapping report ya Loni iriya mapping report ya report yakozwe na Loni ndetse iriya mapping report yakomojweho na lauréat du prix Nobel de la paix Dr Denis Mukwege nawe wasabye ko urukiko rwashyirwaho nyine nge nkaba nabaza Michel Ambassadeur mubona ubwo rukiko twarutegura nka ryari murabona ari ikintu gishobora kwihuta cyangwa gishobora gufata igihe ubwo mwe mubibona n'ubunararibonye n'uko muzi nyine iby'amategeko mubibona mute mwari icyo mutubwira kuri ubwo rukiko niba kuko tubiteguye mu minsi iri imbere murakoze murakoze cyane ntabwo nanone ndi umupfumu ntabwo ndi profete mu buryo ngo bizaba n'uyu mwaka ku kwezi uyu munsi uyu n'uyu ariko nakwishimira deja kuba iriya raporo noneho abari barayipfukiranye aribo batangiye kuvuga bati nyamara wayibyutsa yatuma ibyaha ndengakamere bikorerwa muri kariya karere bigabanuka cyangwa bigahagarara twese turabizi ko ibyo raporo mapping yavuze ni ukuri ingabo z'u Rwanda zifatanyije na FDL zifatanyije ndetse hamwe na hamwe n'abaganda uretse ko icyo gihe wenda bari bataraza bafatanyije nabo kwica impunzi z'abahutu ariko tuzi ko bivugwa muri iriya raporo ari ukuri ni ibintu bifite bigaragaza byose ko ari bifite ingingo zigaragara aho ubwicanyi bwagiye bubera abantu bishwa barimo umubare wabo igihe biciwe neza neza n'ibindi byose bigomba kuba bizwi kugira ngo icyaha gifate umuntu raporo mapping rero abayihakana ntabitunga agatoki abayihakana nabo igaragaza nyine ko ari abicanyi ruharwa ko bakoze crime contre l'humanité ndetse zishobora kwitwa genocide nk'uko muri raporo bayivuga bati habuze urukiko gusa iyo urukiko rujyaho ubwo rukiko rwahamya ko ari genocide kuko nabo muri raporo mapping bakoresha argumentaire fugitive bavuga bati mu by'ukuri ni genocide bakoze ariko iyo urukiko rutarabihamya reka tube turetse ariko twebwe biciye abantu ntibakababeshye ngo tugomba gutegereza ko conseil de sécurité ivuga ko habaye genocide twe twiciwe abantu tukaba tuzi ukuntu bishwe dufite uburenganzira bwo kuvuga ko FPR yakoze genocide y'abahutu muri Congo kuko abenshi tuvuga ko no mu Rwanda yayikoze ariko uyu munsi ntabwo aribwo icyo kiganiro dufite nyamara rero ndagira ngo ahantu abanyarwanda bamenye ko tugomba gushima no gushimira bene wacu b'abanyekongo cyane cyane Dr Denis Mukwege kugira ngo abe Prix Nobel de la Paix ntabwo ari ibintu byamuguye hejuru ni ibintu amaze imyaka akorera ni ibintu amaze iminsi asobanura ku isi arabibwiye ngo Denis Mukwege ngo numvise umuntu witwa General James Kabarebe atazi no kuvuga izina rye ngo wani Mukwege ntasoni umuntu utazi Dr Mukwege wani Mukwege buriya rero hamwe n'ibya Rusesa bagina biriya Dr Mukwege amaze iminsi akora cyane cyane y'amezi ashize avuga ahaboneye Prix Nobel y'amahoro avuga ati raporo mapping igomba kuva muri tiroir yahishwemo ukuri kukamenyekana abakoze biriya byaha ndengakamere bagakurikiranwa kandi ntabwo mvuga ngo n'abanyarwanda gusa kuko no muri Congo abo muri FDL hari abaregwa kuri yo bwicanyi uwo icyo avuga gusa ni uko
abaturage b'abanyekongo bavugira cyane cyane kuko ni umunyekongo bagomba kugerwaho n'ubutabera, ariko natwe tukongeraho ko atari bo bonyine bishwe, kwari n'abanyarwanda bishwe, kandi ntabwo urwo rukiko rwavuga ngo tuzavugira inzirakarengane z'abanyekongo gusa. Dr. Mukwege arabizi kandi ntabwo nakwirwa ntekereza ko anabitekereza atyo. Oya, we arabizi, azi ko hapfuye abanyarwanda iyo muzi hapfa n'abanyekongo. Buriya rero ni irindi ho rikomeye cyane riri mu kirenge cya regime ya FPR. Nicyo gituma batangiye gutoteza Mukwege ku maradiyo, kuri za televiziyo z'u Rwanda. Nicyo cyatumye batangira no gukora ingamba zo kumwica, bivugisha ukuri, kandi amahanga yarabimenye. Abahanga yarabimenye, nicyo gituma muri iyi minsi bamuhaye ubundi bushobozi bwo kubungabungira umutekano we. Raporo Mapingi rero igihe izaviramo urukiko mpuzamahanga ntawabihamya, ariko dosiye nanone iragenda itera imbere. Ahangaha naho nanone bisubiremo, niho twebwe amateka y'akarere n'ay'igihugu cyacu adutegerereje, niho azaducira urubanza ko twabaye abagabo. Ubwo ndashaka kuvuga n'abagore, Chantal nyumve neza, tugomba twese guhagurukira rimwe tugashyigikira Dr. Mukwege, tukamagana abashaka kumwica. Mwabonye ko Union Europeenne yarabihagurukiye cyane, mwabonye ko ku isi hose ubungubu malheureusement Ubufaransa nibwo nabonye buri muri coronavirus, gusa ntabwo wigeze bufata position igaragara, ariko muri Union Europeenne Ubufaransa bwagize icyo bivuga. Amahanga rero arakanuye, haracyari nanone abashyigikiye Kagame batinya ko aramutse afashwe yavuga n'ibindi bakoranye, ariko yanze akunze. Nimvuga Kagame ndashaka kuvuga agatsiko bakorana, bamenye ko iriya mirambo ari amaraso bamennye muri Congo, natwe tuzabarega kandi bazarutsindwa baruhanirwe. Nicyo gituma babishoboye bakora ibishoboka byose muri politike, bakumvikana n'abanyakomezi gushakagarara, bakumvikana n'abanyarwanda bandi bakavuga bati niba hari icyaha twakoze nimuduhane, aho kujya mpuzamahanga kuko rwo ntabwo bazabikira rwose. Ntabwo bazakira abanyekongo, nibakira abanyarwanda ntibazakira abanyekongo. Ndumva wenda twabatejo ryose kugira ngo murabizi ko njyewe ari nayo ntambara yanjye ya mbere. Regime ivangura abanyarwanda tugomba kwirwanya, twivanemo cya kintu nise solidarite negative. Igituma hari abantu b'abatutsi bavuga ngo FPR ntabwo yigeze yicana kubera ko ari abatutsi nkabo, abahutu bavuga ngo interahamwe kubera ko bari abahutu, ibyo bakoze yari intambara yabisha abaturage, bisha abaturage kandi babaziza ubwoko bwabo. Ababikoze bagomba kubihanirwa, abagome bose bagomba guhanwa ubwoko ubwo aribwo bwose, ubwoko ubwo aribwo bwose. N'ejo nicyo cyatuma tugira amahoro, nawe uri kwizera umuntu ngo ubwo ari wo mu bwoko bwanjye nta cyaha yakoze kandi nzi ko yabikoze, n'ejo yakongera nawe akaguhitana. Murakoze cyane, tumva wenda twabaturekeye aho, kandi mumenyere ko rwose igihe muzashakira cyose kugira ngo tuganire nzajya mbitaba, nzagerageza kuvugisha ukuri, nzagerageza kubabwira ibyo nzi mu mateka, ayo nkeka ko yagira icyo atumarira kuko hari amateka atagize icyo amaze. Murakoze cyane, muramuke kandi. Murakoze ambasaderi Ndagijimana. Hari mu minsi iri imbere tuzagutegurira ikiganiro cyo kugira ngo uzasubize ubutumwa bw'abatwandikiye ku kiganiro twagiranye ubushize. Hari abantu benshi batanze ubutumwa n'abagushimiye kubera ko dushoje ikiganiro cyacu. Ubwo turagushimiye cyane kuba wafashe umwanya kugira ngo tuganire kuri Radiyo Ubwiyunge, ushimiye kuba wabonetse. Ubwo mugenzi wanjye nawe yenda yagira icyo yongeraho, tukange ubwanjye nkusezeyeho kandi nkubwira nti komeza kugira imigisha iva ku Mana. Ambasaderi Jean Marie Vianney ni uwo gushimirwa. Ubwo rero ndamushimiye, musaba ko rwose uzajya ukomeza kuza, twagushimiye rwose kandi ushimiye n'abadukurikiye bose, abakunzi ba Radiyo Ubwiyunge n'abanyarwanda bose muri rusange. Murakoze. Murakoze cyane, Imana ibarinde.
Thank you.